hari n'ikindi cyayongo ntago nagera ntakakubajije yongo atige nahere 2013 njya amaturo oya dosiye yongo buriya nayo iraryohera je nibuka ko muri 90 nishyuye igiceri cy'10 ngura isengesho naguze isengesho ryo kugira imvura ryo gusaba imvura nararinguze pe muri 91 byageze mu kwa kabiri muri 90 eh muri 90 byageze mu kwa kabiri ku rugaryi mu kwa gatatu tubura imvura mu kwa kane turayubura iri rigeze mu kwa gatatu shatuhita tugura isengesho papa ari buze mu Rwanda mu kwa cyenda hari n'ibihugu igihugu ageze mo kibamo intambara nariguze rwose isengesho ry'igiceri cy'ikiciro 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 cy'icumi rwose narariguze cyari kinini icyo gihe cyane kugira ngo byumve neza iza 95/6 kugera i Remera cyari igiceri cya 20 kugera i Remera uvuye hano mu mujyi kwa Rubangura igiceri cya 20 gusirikira mujyi cyari igiceri cya 20 wigo mu gice kimwe cya kabiri cy'urugendo oya wateze oya wiyabara bihaye rifuta ubu mbibaze nk'ubu ngubu isengesho nariguze nk'icyatanu yego muri 90 afata ari 25 niba tari 35 ah nariguze nka 6 nariguze twarariguze primaire za gaturika zose mu Rwanda sibyo iyo turi mu kirize hatembera mu tubox sibyo cyo gena guze isengesho ry'imvura nta n'igicu ndeba yongo ari kwemerera abantu bagabo n'ubundi bicaye ba bafite n'ibi message bafite mu byo babakunda we no kubasigira guse gahunda iciye banatendetse sibyo twebwe nta n'igicu warebaga hejuru yabafira dosero ushobora kuyumva ukuvira gushekeje kurusha uko iri mu rukiko sibyo muri tayari Ganza TV yahageze ibaze liye filme mu kinyarwanda amasaha 28 kuyanje ntuzarambirwa zirimo filme nyafurika nziza filme n'ibiganiro mpuzamahanga bishimishije filme za kung fu udakwiye gucikwa ndetse n'ibiganiro by'urwenya bitandukanye kuva ku itariki ya mbere ugushingo shyira kuri shene 103 ku bakoresha antene y'udushami na 466 ku bakoresha igisahani Ganza TV umunezero w'abawe okay RGB ikwiye gukora ku buryo icyitwa urusengero ibikorwa abakristo bakora mu nsengero ni ibyande nibyo abakristo n'ubundi bakorera imana urutonde rwabo rungana iki se ni imigabane nyabaki birafatika birakize kushobora gusanga agatsiko k'abajura baraje bashinze urusengero rwujuje ibisabwa yego babeshya abakristo ko bagiye gushinga banka nyuma ntizabeho ntibanabasubiza ayo batanze bakoze imishinga iyo ihombye bibazwa nde bigenda gute so RGB ikwiye kureba kwita ku kintu niba dushaka koko guca ubujura muri mu nsengero ikintu cya membership ndi umunyabigabane muri uru rusengero ntabwo ari ubucuruzi ntabwo ari iki ariko se ko ndutangaho igihaha cyanjye ko naguze za sente ko naguze ibyuma by'imiziki bikora iki nubakwa nashyize amadirishya ko twaguze ikibanza kinini ko saro bayikorera mu bukwe ajya he
amafaranga aturwa mu Rwanda ajye kandi bera baryanda RGB ntago basora n'urukero kereka ibikorwa byo nkuru sengero ufite amaduka amazu y'ubucuruzi n'ibiki leta yatangiye gusoresha bihaya imana kirizi yari yirigase nuko leta nayo ataragafuka imvugo ari yari yirigase ugasanga ababikira bashinze hoteli sibyo ngo banashinga ngo ikigo cy'abasaza bafasha gupfa neza no gupfa neza sibyo muzabasura musange nta mitwere bagira ntibavuzwa no kurya ni Hamanovic kwambara ni Hamanovic sibyo kugurumva bari muri condition nziza ziberanye n'icyo babazani gupfa yenda kukaneza ko niko ashyiraho question mark ubwo si netana zise netana zurayize nuko umuntu urembye ukamufasha kwitahira ubona ari kuburibwe hari bihugu biyemera aho kugira ngo uzagagarire mu bitaro uge muri koma imyaka hari bihugu biyemera bakagusinyira ukitahira bagasinyira umuryango wawe bakakorohereza mugihe baba rufite n'uburwayi nta utagaruka n'ubundi bikarangira so ugasanga babwira leta ngo iyi hoteli ngo nivamo ibyo dutungisha bari abantu bakamara imyaka n'imyaka badasora nuko abayo ku bwa Kayibanda nuko abayo ku bwa Habyarima ibyo ni ziripendwa sibyo amafaranga abantu batuye ibikorwa bagize mu ruhare ni ibyanjye Yongwe ihagaze haravuga ngo bahaye umugabo ni muyajyane ni muyazane ajyaye arayarye kara ibibiriye bibemerera mu kiriza ko dutura ubuno kiriza gatolika yazanye uburyo bwiza cyane aha amafaranga ashiriye uwo abantu batura imyaka gute urugenda cyane mu cyaruhura n'abantu ku cyumweru habaho icyumweru cyo gutura ibyibo nibiki bakagenda bagaterekayo bagataha birya nde birabi ihabwe batifo ko padira barusha amasampo ihabwe batifo abaki abaki n'abafite intege nke sibyo oya leta ikwiye kureba politike y'ubwesukoro iri mu bikorwa bimwe na bimwe NGOs amafaranga yaje yitirirwa abakene agera ku bakene angana iki ugahabwa abakire tuzabona banderole muri Serena muri za Moon za Serena muri za Remigo muri za Marriott muri za hoteli zinyuranye banderole z'inama zabereyemo uburyo abantu bagiye bahura baganira mu buryo bwo gushyikira iki sibyo yenda izo n'inama zo kuri high level nazo zirakenewe ariko se amafaranga yagenewe abakene abagiraho nanga leta ishore ikwiye kureba rero ibintu byose biri mu bwesukuru Yongwe yari yikize rese uramuntu nakagame igiceri kiriya kibo cyagiye manga urya munsi yaturishije angahe cyagiye mu rusenge kuri ya video yaturishije menshi cyane angahe ntabwo wayamenye uzo wayamwimira iki umuntu uhagaze imbere ariho abasaba none se ariko n'ubwambuzi bushukana matura kera ko mfite se betting ahubwo mvuga niba byakire lisansi Abaga ni beti gara kugira ati dore ifite ibikubo byinshi. None se abajya mu ruhango buri wa mbere w'ukwezi bangana iki? Kwa Yesu nyirimo. Abagikibeho bangana iki? Sibyo. Ahubwo bayongwe bananiwe kubaka ibintu byabo. Ubareba babura makwa gakiza bavuga bafite. Cyangwa ni irondo ryivanze. Nyine ababura makwa gakiza. Kare akavuga ati ibyo uvuga ndabyumva naguha nitu. Ariko ariko Yongwe umugabo uramuvana uri igisapu sibyo buri kintu cyamarishije abantu ku bwa Noa Noa yari yashinzwe kubaka ubwato buzarokora abantu ariko atarize iby'amato
kuri abantu baburebaga imboga bazakora ubwato anadutwaremo uretse ubwo mu muhengeri ubwo mu nyanja ubwo yabukora ariko yaravuga ati upfa kuba wizera nibyo mfuka byarangiye ajyanye mu muryango we gusa iki kintu cyamarishije abantu sibyo RGB rero izi nsengero nirebe components zigize imibereho yazo ibyiswa amafaranga itukiza barimo basa naho basahura abaturage ubu mubare w'abaturage bari kugwa hirya no hino mu nsengero ntugira ingano ngo bariho barabasengera kinzi batatu bamaze kugwa mu nsengero akarwaraho kujya kwa muganga bakamujyanayo ngo bamusengere ako anareba neza ugasanga yarasanzwe afite imitungo rwa rusengero rudepandaho ntago bagufata uru wari we wese ibyurusengero nibiveho tuvuge ngo urusengero rurahari ibyo kuva ngo urusengero rufite abayobozi barwo nibiveho sibyo bashobora ko ari agatsiko k'abantu bashaka kwiyibira no kurya imitsi y'abaturage kakagenda kiyubaka sibyo nihabeho membership tuyibone membership tunice tuvuge yongwa abantu yari yahuje n'abantu be n'ubundi bamuha none se amafan club y'amakipe ko atanga amafaranga ugasanga ikipe basezereje kuzajya mu batsinda ntige none se ubu bari kuyasubiza hafunze ndese ni muri RGB hafunze kuko asha nange re yakagombye kunsubiza nange amafaranga yanjye sibyo yari yansezeranyije ati twambariye amatsinda hakaza kampani yishyuza abaturage ikabishyuza mbere y'ikibuga sibyo yarangiza mwajya kwinjira bakavuga ngo imyanya yarangiye refound igibaho niyi gena nisabira abayobozi ba police ntibazongere guhagarikira ibisambo ku kibuga niba abantu bishyuje nibishyuze abo bafitiye imyanya abo batayifitiye police ijyana ikirego bari founding abaturage kuko abaturage bazi ko ari police babuze yego cyane rwose bati wa umupolisi waruhagaza kandi abantu bagura mu bagurisha amatike nta polisi irimo sibyo amafaranga yacu ari ahantu yerekeza ni henshi yongwe nabukore yongwe yazize uramureba ukamubura amako agakiza ariho aho abantu buriya nicyo cyabaye ntabwo ari urubanza rucyo niyo mpamvu byitwa ubwesikuru baramureba ko na mbere rugagi yigeze kuvuga ati ngwino utemuhana agahinda ubusa ari he ejo ndi yaraje rwose ariko ndumva ngo ari Canada yasubiye ariko n'ejo yari ari mu Rwanda nicyo cyonyine azira nabundi abakozi b'imana bagiye batungwa n'abo bahagarariye ababyeyi bacu nitwe tubatunze sibyo sibyo kuko babahagarariye igihango utabasha guhagararira nkawe babahagarariye filozofi y'umuryango sibyo padiri ari hariya ahagarariye ukwemera kwacu ntacyo twayaturana ako niyo tunamurebye tubona koko ari umuntu wabihagararira sibyo angirikane nuko abadivanisti nuko sibyo abona ragushyingira akamanura igipapuro kiraho ngo ndagukikiye ku mugende mu bandi ndabashyigiye hari naje kuguha itangazo rimanitse ngo ni seritifika kugira ngo abone icyo bifotoreza sibyo cyane rwose so amadina hari rero oya ntago oya yongwe sinirwa njya mu bimenyetso buriya bararebye yongwe ibintu uri kuvuga uha abantu ntabyo utunze ni nko nakwemerera indege ugatinyamo nazana umusanzu tugura indege nakwemerera indege yego tugane ku musozo w'ikiganiro tugiranye none tuzajya dukomeza tuganira nkwifuriza akazi keza urakoze cyane kirema asante sante Thank you.
Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano inajitera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga gasembuye. Tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda magi no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 07-78-31-74-22. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa suka bufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije. Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique. Neza neza uyitubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, internet, parking, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize gorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo ubabwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri nimero 07-788-57-002 cyangwa se 07-786-35-74-71 bakwakire na yombi. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni akakanya. Muri tayari, tayari. Ganza TV yahageze. Ibaze ni filme mu Kinyarwanda amasaha 28 kuyandi. Ntuzarambirwa. Zirimo filme nyafrika nziza, filme n'ibiganiro mpuzamahanga bishimishije, filme za kung fu udakwiye gucikwa, ndetse n'ibiganiro by'urwenya bitandukanye. Kuva ku itariki ya mbere Ugushyingo, shyira kuri sheni 103 ku bakoresha antene y'udushami na 460 ku bakoresha igisahani. Ganza TV, umunezero w'abawe.